Uyu munsi rero twaje kugira ngo tuganire namwe, tubabwire uburenganzira bw'umuguzi cyangwa se umufatabuguzi muri serivisi tugenzura, tunababwire se igihe ubwo burenganzira bwe butubahirijwe arenganurwa n'ahandi, kuko abafatabuguzi bafite amategeko abarengera, abatanga serivisi ndetse n'abayihabwa. Abo ngabo bose tugerageza kureba uburyo buri wese imirimo ye ikomeza ntawe ubangamiye undi mu buryo byatuma umwe abasha kuvamo. Dushyiraho igenzura rihoraho kugira ngo turebe ko iyo mirimo ikomeza gutangwa kandi mu buryo budahagaze. Ntabwo rero RURA ipfa kurengera umuguzi gusa bivuye mu kirere, ahubwo hari amategeko arengera umuntu. Umufatabuguzi afite amategeko amurengera ndetse n'amasezerano RURA igirana n'abatanga serivisi. Uburenganzira bw'umufatabuguzi rero twifuza ko bumenyekana, twifuza kuvuga uyu munsi, twifuza ko namwe muzatubwirira abafatabuguzi nuko hari amategeko abarengera, nuko bafite uburenganzira mu guhabwa serivisi yizewe.